afite imbaraga zihagije zo kurinda urugo yubatse. Afite imbaraga zizagaburira umwana yabyaye. Iyo Yesu akoze ubukwe afite n'imbaraga zizabeshaho urwo rugo. Ko n'ubundi bwabaye batabishaka. Bisobanuye ko rero imbaraga zirinda ibyo yakoze zirahari. Nizo nje kubabwira uyu mugoro. Amasengesho wari gusenga ndagusaba kuza kuyakuba inshuro zirindwi kuko hari umwuka w'ishyari wo gushaka kwica ibyo Yesu yazuye. Birasaba rero kuba maso cyane kuko ishyari rirahari n'ubugome burahari. Mube maso cyane. Mu buhanuzi bune fitaha icyambere ni nyivuga w'abanyamasezerano bakundwa. Haleluya. Tese mwagiye kakiru kugira guti turikundanira. Nimushaka mujye babakira abakunzi bacu. Numvise pasteur abivuga muri inshuti zacu turabikundira. Gunese ngo munamwe musenga muri ATPL turikundira. Irembo rya TV. Irembo rya TV. Nari nsabiye Yesu amashyi kuko afite imbaraga zirinda ibyo yazuye. N'abashaka kubyica mubabwire ko batazabishobora, uwabizuye azabirinda. Nari mvuze ngo uwabizuye azabirinda. Afite imbaraga zihagije zo kurinda urugo yubatse. Afite imbaraga zizagaburira umwana yabyaye. Iyo Yesu akoze ubukwe afite n'imbaraga zizabeshaho urwo rugo. Ko n'ubundi bwabaye batabishaka. Bisobanuye ko rero imbaraga zirinda ibyo yakoze zirahari. Nizo nje kubabwira uyu mugoroba. Ikindi amasengesho wari gusenga ndagusaba kuza kuyakuba inshuro zirindwi kuko hari umwuka w'ishyari wo gushaka kwica ibyo Yesu yazuye. Birasaba rero kuba maso cyane kuko ishyari rirahari n'ubugome burahari. Mube maso cyane. Mu buhanuzi bune fitaha icyambere ni nyivuga wowe uze gutabarwa no kuvuga amen. Imana igukorera igitangaza gituma abantu bakizwa. Amen. Mvuze ngo iki? Kanze nkurebe mu maso ndebe ko byinjiye. Hari ukuntu nkureba nkamenya ko bifashe. Igukorere igitangaza gituma abantu bakizwa utavuze. Bakirebe bakizwa. Ikintu cyakire Imana ikigukorere. Ntabwo bisaba ngo uvuge. Ntabwo bisaba ngo wake umwanya wo guhagarara hariya. Ntabwo bisaba diskuru wowe ngo ubivuge ngo hari ikintu ngushake kuvuga. Oya, bakirebe bakizwe. Iki kintu Imana ikigukorere muri iri teraniro. Haleluya. Utiriwe uvuga baye kuko babaza amateka y'ibyatubayeho, baba bazi n'ukuntu twavutse n'uko twakuze. Iyo rero bikoretse bahita bavuga ngo iriya ni Imana.
nta teraniro na rimwe byasabaga ko Lazaro ajyamo nuko umubona yihitiye gusa. Bati uriye ninde? Bati ninde? Bati ni Lazaro. Lazaro wa wundi Yesu yazuye amasi misine afuye. Bati nuwo kumubona gahita bafuka. Niyo mpamvu nari mvuze ngo gukorere igituma bakizwa. Utiriwe uvuga, hari n'abantu hano bifitiye amagambo make, hari n'abantu bigirira isoni. Imana gukorera ikintu kitazatumuza no ku ruhimbi, bazakirebe bagisure bagikoreho bakizwe. Mbasabiye uwo mugisha muri iri terane, n'ababuze aho bicara n'abari inyuma mbasabiye uwo mugisha mu izina rya Yesu. Bakirebe bakizwe. Okay, ndumva nk'ayo magambo ntabwo agoye. Ngenda njya mvuga ngo bakirebe bakizwe. No, ngenda njya mvuga ngo bakirebe, wowe uvuge ngo bakirebe. Kugurumva ni igitangaza kirebeka, ni igitangaza gifatika, ni igitangaza umuntu akoraho, ni igitangaza gisurwa. Bakirebe bakibone. Haleluya! Iyo niyo nyungu igiye gutuma Yesu akora, nuko ashaka ko bakizwa. Kandi icyo nicyo dushaka natwe. Aho Yesu adafite ibyo Yesu adafitemo inyungu ntazabigukorere, ibyo azabonamo inyungu ze azabigukorere. Ha magambo menshi Lazaro yavugaga hayo baramurebaga bagakizwa. Cya kabiri, Imana ikurinda inama mbi. Nababwiye ngo murakizwa no kuvuga amen. Imana ikurinda inama mbi. Nubwo Lazaro yazutse, abatambyi bafite inama mbi. Kandi ikintu cyambabaje mbabwiriye muri iri teraniro ni ukubona iyi nama yarakozwe n'abatambyi. Abantu bakwiriye gutegura igaburo ryera, abakwiriye gutegura umwanya wa Lazaro bakamuha iminota 40 yo gushima, nibo bakoze inama yo kumwica. Nibura si abasirikare bo kwa Pilato cyangwa kwa Herode, abatambyi kweri nibo bagombye gukoresha inama yo kwica Lazaro. Imana ikurinde abantu bayobye, Imana ikurinde abantu bayobye, Imana ikurinde abanyeshyari. Abatambyi ya mujye musoma Bibiliya mutananiwe, mutanayicuritse, muyumve neza ngo nuko abatambyi bakuru. Urumva si n'abatambyi boroheje, bakuru bajya inama yo kwica Lazaro. Urumva bashyizemo n'ingengo y'imari, bashyiraho na bajeti. Bari mu nama bure wasanga hari banuma banarya bari kwiyakira, harimo n'ingengo y'imari. Baricara bati ku murongo w'ibyigwa kwica Lazaro. Ngiye kubabwira ikintu nagihishuriwe n'ijuru ndimo sengera iri teraniro. Nasomye Bibiliya nshaka ahantu abatambyi baba barishe Lazaro, nsanga mu butumwa bwiza bwa Yohana nta birimo, mu byakozwe n'intumwa ntaho wabona, kugenda ukageza mu byahishuwe nta hantu hagaragaza ko iyi nama y'abatambyi yagezweho ko Lazaro bamwishe.
mumere yesa mashi azikurinda ibyo yasuye. Lazaro yafuye ze imigambi y'abatambyi yafuye ubusa. Kubera iki? Kuko uyu mwami w'abami dutaramiye muri uyu mugoroba museruka rukambye akaba mbabazi rukundo akaba inkinjurira ngabo iyataramanye natwe buri gihe duseruka n'insinzi aravuga bikaba yategeka bigakomera yadukuye mu matanura yakumuriro atuzana mu matara atugaburira mata atubuza kwifata ku matama yadukuye mu nsangano atukiza inzagwa atuzana mu nzandiko yadukuye mu mubabaro aduha umubare none dufite umubano. Uwo rero ndimo mvuga muri uyu mugoroba afite imbaraga zirinda ibyo yazuye mu mumpera amashyi yumvikana afite. Reka tubitaramireho. Afite imbaraga zirinda ibyo kambarebe mu maso menye ko byinjiye. Afite imbaraga zirinda ibyo wowe urajye uvuga ngo yazuye. Afite imbaraga zirinda ibyo afite imbaraga zibesha aho yaremye. Afite imbaraga yavuze amagambo abiri gusa aravuga ngo Lazaro sohoka yakoresheje abiri. Impamvu yavuze ngo Lazaro sohoka iyo avuga ngo abapfuye musohoke bose bari gusohoka arapresiza avuga Lazaro uwo yazuye mu izina bazakora inama ariko Yesu yararangije kuvuga izina rye. Niyo mpamvu inama zabo zizapfa ubusa. Kambisubiremo hano muri korari. Uwo yazuye amuzi izina. Yaranabivuze ngo Lazaro sohoka. Bisobanuye ko uko yitwa. Ubwo rero bazamwigaho noneho bandike nanone izina rye. Bandike ngo kwica Lazaro ariko bibesheye ku kintu gikomeye izina rye ryavuzwe mbere na Yesu. Uvuga ngo azutse uwamuvuze mbere ari Yesu. Bisobanuye ko abatambyi nta bushobozi bamufiteho kuko uwamuzuye azi icyo amuzuriye. Mwaba mubyumvise ngaho niba mubyumvise musubiremo numve ubu murabyumvise. Je tout for uwo yazuye azica bisobanuye kutamwica icyo yazuriwe kidakozwe. Azicyo kitagezweho nana bibabwiye reka nkibabwire icyo yamuzuri noneho nimushaka mufashwe ndabivuga. Yamuzuriye kugira ngo abazamureba bakizwe. Haleluya! Noneho mwivugishe ngo icyo yamuzuriye kizagerwaho. Arakize. None mwege ngo kwica Lazaro. Uramwica se? Waramuzuye ikindi uramwica se cyo yazuriwe urakize uramwica se kubera ko wamuzuye yananiwe afite imbaraga zirinda ibyo yazuye uramwica se ese ubundi uramwica wunguka iki ese ubundi umwishe kongera akamuzura kinababaje nuko iyo nama y'imikorwa n'abatambyi ubuna niyo ikorwa n'abasirikare bo kwa Pilato. Aba bantu batumwanya aho kujya mu nshingano zabo bakajya kwica Lazaro bazamushobora ubundi
nagira ngo mbabwire ko abo Yesu yazuye barashinganye. Mubaze ibyanditswe, itorero rirashinganye. Mubaze ibyanditswe, abera barashinganye. Pawulo yandikiye Timoteyo umuwe mu mwuka aramubwira ngo urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze, nta nubwo ruhengamye ntiruzanahengama. Arangije aravuga ngo kandi urufatiro ubwo ruhagaze rwanditseho ngo Uwiteka si abe. Mubaze nyiri torero ubwe yaravuze ngo naha amarembo y'ikuzimu yahaguruka yose akazira icyarimwe ntabwo ashobora gushobora itorero. Nuvuga ngo uwarishinze yararishimangiye ku buryo ritanyeganyega. Niba muzi ubwenge mukunde Yesu azi icyo yamuzuriye kizagerwaho. Kizagira gute? Kwica Lazaro. Kwica Lazaro. Ese umuntu mwegeranye urabona ari umuntu mwaganira kamuha igitekerezo? Urabona mwavugana? Mumbarize ngo nyumvira kweri. Kwica Lazaro. Nyumvira pe. Hari ibintu biba bishekeje, hari ibintu biba biteye agahinda, hari ibintu biba wakumva ukumirwa. Kwica Lazaro. Ibazi oya inyo se ko ndeba takwitaho mubwo uti nyumvira uti nyumvira icyo kitekerezo. Mbega nimuza kugenda mutega n'abamotari muza kwishyura n'umuntu uhari ifuti umubwira uti nyumvira kwica Lazaro. Iminsi ine imbaraga zamuzuye zizanamurinda. Kweri umuntu ntabwo uko yahamagawe ntabyuze, uko yaje ntabyuze. Uri urabijyamo bivemo koko ibya Lazaro uzabishobora uti? Reka mbabwire, Yesu ntiyigeze atinda kujya kwa Lazaro. Mwese muvuge ngo yahagereye igihe. Ntatinda azahageze. Yaje ku munsi wa kangahe? Wa kane. Niba mujya mukora amateraniro y'abapantekote, ubundi amateraniro y'abapantekote abamo gukora ku mwuka wera. Nari mvuze ngo yahagereye igihe. Yaje ku munsi wa kane yabiteguye. Icyo ashaka gukora kizi, n'icyo ashaka kuvuguruza kizi, n'icyo ashaka kurema akizi. None se mbere gato yari yazuye wa mwana wa yari. Ninde warebye ka gakobwa ka Yayiro ngo akizwe? Uzi uko bavuze? Baravuze ngo kari katarapfa, ngo yaratarahwana, ngo uriya ngo nta mbaraga ngo afite zo kuzura. Arangije ati kwa Lazaro
iri ari amagambo bavuze kwa Yayiro niho nzayavugururiza. Yesu azahana azavugururiza ibintu bye bacuritse. Ubara kwiteze azagukorera igitangaza gituma bakizwa. Ntuvuge ngo yaratinze kwanzuye muri riteraniro ko azagize azahageze. Vuga ngo azahageze. Ibintu byo kuvuga ngo yaratinze mu byivanemo. Ushobora no kubyara hashize imyaka itanu, ntabwo watinze kubyara, wabyaye hageze. Nushaka uzabyara hashize imyaka cumi n'ine, ntazagira umuntu uvuga ngo wabyaye atinze. Mubwira uti ntuzansire mu bintu. Hari abantu babona umuntu ataba watinze bakiha kubiha amazina bishakiye. Uzababwira uti gasopo, twabyaye hageze. Haleluya! Ntabwo nabonye inzu bitinze. Nabonye inzu hageze. Cyo kuvuga ngo nakodesheje ngo inzu 8-5 nakuvira mu idosiye. Bajye bajya mu byabo. Ntagutinda guhari. Noneho rero muze no gusenga mubwira Imana muti ntabwo urakererwa, ahubwo turindira isaha yawe. Haleluya! No mu masengesho muze gusenga museka. Ntihagire umuntu uzana amarira mu nzu y'Imana hano. Musenge museka, usenge uvuga uti Uwiteka ntegereje isaha yawe. Ati kandi hazagera ejo bundi nta bwoba burimo, wenda uzantabara mu 2080 nta kibazo. Hazaba izaba yatinze. Hazaba hatinze diyako. Hazaba yatinze. Musubize ngo hazaba hageze. Ejo bundi tuzataha urusengero hano Kacyiru, tuzaba twaratinze kurwubaka. Hazaba saha y'Imana. Ni mushiki we, nabisomye hari, ni we wabyivugiye. Aravuga ati yuba hano, musaza wanjye ntaba yapfuye. Yesu akamureba ati nawe kandi ntazi ko nari mpari. Umukobwa ndamugira ntikwiye. Kugeza yavuze ati sinanakwiha ntiyangirishe. Turi yari mu kiro rero, sinakwiha ntangirishe ngo niwizera. Nkakubwira ngo niwizera urabona ubwiza bw'Imana. Nk'ayo magambo urimo urayazana uti oya, arembye iyuza. Iyuza ubora mubujije gupfa. Aho abantu bazi ko afite imbaraga zibuza abantu gupfa, ntibazi ko afite n'imbaraga zisura ibyapfuye. Muri iri teraniro n'ibyapfuye abizure. Ntabwo Yesu afite imbaraga zibibuza gupfa, bishobora no gufeba azabizura. Kubera icyo azabizura ni ukugira ngo babirebe. None se murumva atariho harimo inyungu? Niho harimo inyungu. Ega nabibonye. None se gukijije malaria bingana niyo gukijije diabete? Iyo gukijije se wari muri koma bingana niyo urwaye umutwe? Iyuba hano atariko ubundi mari ubundi mwamushyize. Ntiwanatabaye none ubuje gutabara anuka. Ntiwatabaye none ngaho twamushyize ati ngo natugende. Bo baragenda. Aho Yesu agiye gukora ikintu ngo yaratinze. Ati ubundi mwamushyize ati ngo natugende nyine ubwo nyine utabare nyine inyo akwa nuka se.
niryo jambo yashakaga ngo wowe Marita ubanze ubivugwe kwa nuko ngiye kubibabwira Yesu yazuye Lazaro atanuka mushikiwe niwe wivugiye ngo aranuka si mushikiwe uziko ari n'igihe namushiki wawe atakwegera ngo uranuka mushiki wawe niwe wabyivugiye uyu n'umunsi wa kane ubu kuko turagenda bitanga iki kwa nuka ntangise ati nyine ndabizi ibyo ahubwo mukureho igitare ibyo mushobora muzabikora ibyo mudashobora mureke Yesu azabikore Yesu ntago biriya bitare azabijyaho muzagikureho icyo bisobanuye biragusaba kwizera Yesu agakora mwikirize cyane muti amen bagikuraho arangije aravuga ngo Lazaro sohoka amagambo abiri wa muntu mwegeranye ni umuturanyi mwiza ngo mumere igitekerezo mumbwire ngo yakoresheje amagambo abiri nangahe angahe amagambo angahe yakoresheje amagambo angahe abiri biremera muri literanire umubwiye ngo uvuga abiri kaino no reka mbabwire ahantu yahera ahere ku izina ryawe ahere ku izina ryawe hanyuma avuga ikindi haleluya None wabagambanyi nabashaka kwica bazavuga izina ryawe Yesu yarivuze mbere bazavuga izina ryawe Yesu yarivuze mbere kuko iyo arivuze ashyiramo n'uburinzi iyo arivuze ashyiramo no protection divine ashyiramo imbaraga zirinda kandi Yesu ntago ayobewe amazina yabo yazuye amagambo angahe abiri narimbagira inama ngo muramubwira ahere kuri he ahere ku izina ryawe noneho bazajye gukora izindi nama basanga Yesu yararivuze mbere ryaravuga umwami utajya uvugira izina ubusa abanza arivuge maze babagabo b'amakanzu bazicare barisubiremo turebe tuzarebe sinzi umuntu uri inyuma hariya ushaka amagambo abiri nayobewe ahantu yicaye nimo ndarunguruka avuga amagambo angahe amen amen avuga angahe namubonye avuga amagambo angahe kandi ahere kuri he ku izina izina ryawe abanza ryature narangiza agira ikindi avuga izina abanza rivuge noneho ibindi bizavuga izina ryawe abandi bazataramire ku izina ryawe Yesu yararivuze bwa mbere mumere Yesu amashe izina ryacu amazina yacu agiye kuyashingana muri uyu mugoroba muri uyu mugoroba amazina yacu Yesu ayashingane basicare bakora inama yo kuroga no kugambana no kukwica basanga Yesu izina ryo rivuze mbere ariko barashakira iki kwica ubukwe bwawe kuko nkabura barabwica barabijyamo yarabizuye koko kubera icyo abantu bashaka ibintu byo kuroga wowe uraroga umwana ijuru ryashyizeho urashaka iki iyo ngengo y'imari yo kujya kwica Lazaro izapfa ubusa
anuka se Yesu mugende mubaze Lazaro yazutse anuka mbibabwire se ijwi rya Yesu byirukana umunuko byirukana inyo byirukana amagufwa ya munzwe nabisomye yamuzu yafite imbaraga zigenza hari ubwo muzatangira kumwigisha kugenda cyangwa yazutse agenda none surumva Yesu azazura ibintu binanirwe kugenda ibyo azazura azabiha n'imbaraga zituma bikora niba business yawe agiye kuyizura izanakuru hari ibintu byapfuye hari ibintu bitarifite ubuzima butuvugana ariko Yesu avuge gusa birazuka kandi nibizuka ntabwo bazabyica azabirinda azagira ate mumufashe gufashwa nashakarire none se hari icyo amen amen none se munabikoraho iki kuko umwami ni wubizura iyo rero wumvise abihaye ubuzima urafashwa none se bwagira uti ese jyewe nareka guseka ngo atabikize haleluya jewe sinshobora kuvuga uyu mwami jewe ntaseka nabayikize abizura bitanuka abizura bigenda abizura bifite ubuzima haleluya abishyiraho bikabaho arabirema bikabaho abiha icyerekezo mu muhamburi usiko abantu bashingura bahambiriye kubabwira ati nk'umwamuhambiraga mushaka iki ibyo mwakoze rero mu muhambure yereka azabategeka ibyo bakoze bidakwiye bazabisubiza mu murongo haleluya ibyo bitambaro birimo bimubuza kugenda mu muhambure kuko yakuzuye aranakuvugira ibyo ngiye gufashwa numva iyo kuzuye arakuvugira aragusambega agukorera service iyo kuzuye ntabwo wowe uzuka ngo ugiye kwisabira ngo baze baguhambure ba maritaro ya umwami ukuzuye azagusabira service oya mube nk'abareba Yesu yicaye imbere y'Imana ari kumwe na Gaburiyeli n'abamarayika bose kavuga ati mwene data wa mwana wanjye mperuka kusura munamugaburiri kwa oda erega nijye wabisaba wowe bagatinda kubikora ariko reka ukuzuye abikuvugire ati ni mumuhambure ubwo se bavuga ngo yihambure uragira ngo se Lazaro azusa adafite imbaraga zakwihambura ariko Yesu agomba no kumuha keya agomba no kumuvugira kuba guhambiriye ibintu baguhambiriye by'ibitambaro by'umweru umwami Yesu azababwira abihambure mu muhambure kindi kandi afite imbaraga mureke yigendere kuko ngenda ashaka ko bamureba ubu nk'abareba Lazaro agiye i Betaniya muri santere arimo yitambukira ni ukwegera gutya gusa aramutse no
bose bakete mugi kure ba Lazaro ti Lazaro yita bashaka iki ti Lazaro ati mubana abanda mugi kure ba Lazaro tegese tacuyanga Lazaro ari hehe ti iyuzutse ba mureba haleluya we ba mureba bakagira gute bagakizwa mane ku igukorera ikintu kizatuma bakizwa bakirebe babona amateraniro yabo atabamo ibitangaza babona shizemwa abantu babona abantu bose bakiriye Yesu batambye bani ko kwicara bati twiceraza twamaze gufata umwanzuro muri iki giterane ko Lazaro batazamushobora kubera ko imbaraga muzuye ziracyahari imbaraga za kurinzi mu gihe wahigwaga ziracyahari imbaraga za kubeshesheho masasa akakunyura hangaha bigafata insina ukagira ngo urapfuye ziracyahari haleluya imbaraga zatumye ubyara uriya mwana wa gatatu zizatumye ubyara n'uwa kane ubwo rero kuvuga ngo azarya iki sibo ko barya ko mwana ngo byaye wa gatanu ngo azigate boko bigase imbaraga zimuremye zitumye avuka zizanatuma abaho mumere imana icyubahiro haleluya we nari nzi ko namwe muvuga we haleluya we haleluya iyo nshyizeho powe nawe uyishyiraho nakurura ugakurura haleluya haleluya witaba uko navuze biba bifite impamvu yabyo icyo ndimo nshimangira mu kimenye munakimenye mu kanya nitunasenga mu kimenye muze gusenga muvuga ngo imbaraga zazuye Lazaro zisana murinda icyo kintu cyo kintu kisengere muri umugoroba korapfa mwebwe mwebwe abatambyi mwebwe mushobora kuvuguruza umuzuko ibibaho muzajya kumufata i Betaniya ahita yigira i Yerusalemu nimujya i Yerusalemu kumufata ahita yigira kure Rayono nimujya kure Rayono ahita yigarukira i Betaniya nimujya kumufata nimugoroba musange yibereye mu materaniro nimujya kumufata musange ari mu isoko mutinye rubanda umva ntimuzamushobora abijuru ryazuye rirabahagararaho ntabyo bazashobora mbivugiye kuri uru ruhimbi ngiye hano hejuru munsi y'umusaraba ntabyo bazashobora ntabyo bazashobora ntabyo bazashobora nibashaka bazajye Somalia gushaka ibirozi nibashaka bazajye Tanzania niba umwami Yesu yararangije kukwaturaho ijambo ntabwo bazabivuguruza ntabyo bazashobora birashimangiye uwababwiye ku musaraba afite imbaraga ubu tuvugana ariho haleluya ijambo rye ni irya mbere bo baje bakererewe bize kuri Lazaro yaramuvuzeho mbere ntabyo bazashobora bagombye gukora inama mbagiriye inama uwari kungeza mu giterane bariya abagabo barimwo bariya batambye nari kubabwira ngo mwige ukuntu mwabishuti na Lazaro okay ngo bari kwiga kuki ubundi nicyo bagombye kwigaho ariko byo kuvuga kumwica byo nubona umuntu w'umunyamasezerano
ntuzamurwanye na rikato ahubwo uzashaka ukuntu mwaba inshuti kugira ngo Imana ye ikutunge kugira ngo amasezerano ye musangire kuko Imana yiguhaye iguha binini shaka nk'umugabo nka Aburahamu gukundana nawe n'ukurya kuko Imana yaramuhaye ejo bundi muhi kibanza Imana yabwiye Aburahamu iramubwira ngo ahugeze amaso urumva uwo muntu tahugeze amaso ndahaguhaye none urabura kuba inshuti nayo ngo gukatire aho kavuga ngo urwanya Aburahamu wowe urarwana Yosefu wowe Yosefu wowe Yosefu ushaka ubushuti nawe kuko ni ishami ry'igiti ryera cyane kuri we niho imigisha yose iri cyo kuvuga rero ngo wamushyiraho idosiye ngo wamwicisha ntibibaho ntibibaho kuko Imana yamuhaye igikundiro n'igitinyiro kandi umugambi w'Imana ntabwo ujya uyoba shakisha inshuti n'abantu ijuru ryatabaye nubu n'umuntu w'Imana mubwira uti twikundaniye ibyo gushaka kumwanga no kumwicisha ubivemo noneho dufata imyanzuro nanjye nanzuri mubwira uti ibintu byose urimo bivemo twikundanire mbe gushakisha twikundanire mbega dukora iyo projet Haleluya! Iyo proje abari yo twubaka sibyo abari yo twubaka kubera yuko gukunda na mugusha bizababeshaho ariko vuga ngo murwanye ngo muwewe ibyo ntibigezweho kigezweho ni ugufatanya Haleluya! Iyo nza kubaji nari kubabwira ati niba Yesu yaramuzuye kumwica mubivemo mushaka ubushuti nawe ko ntimuzamushobora kuko imbaraga zamuzuye zizamurinda uwo ni umwanzuro uwo mwanzuro turawufashe kwangana tubivemo twikundanye kanibwirire pasti twikundanye sibyo twikundanire ahundi uzareba ibintu bivamo No, abantu nibakubaza bati tubanye dute uzababwire ngo turikundanira mwegeze mubanye mute Haleluya uwo mukristo uwo muririmbyi mubanye mute gitusubiza ngo turikundanira icyo gisubizo kita cirukana abadayimoni Haleluya kura kumwica kumugambanira kumwanga ntago bikigezweho kigezweho nuko abanyamasezerano bakundwa haleluya eh tese mwagiye kaciru kugira guti turikundanira nimushaka mujye babakira abakunzi bacu numvise pastor abivuga muri inshuti zacu turabikundira ngo nese ngo namwe musenga muri ATPL turikundanira Kire se namwe mwisiye muri ADPR muti turikundana. Ubwo sazongeraho iki? Azazana matikuye asange turikundana. Uzurumva zatugeraho ate? Azakubuza kubuza asange tugira dute? Turikundana. Azashaka kuna bateranya asange nibishoboka ahubwo asange turikundana. Ko rero nibyo ngibyo. Uwo ni umuti. Haleluya. Mani shimwe cyane mwanyemerera se tugasenga mwanyemerera tukamubwira umwami ngo abizure kandi abirinde uwo mwanzuro twawufata murangiza mute se murafukama murahaguruka mujya mubigenza mute muhaguruke rero abizure kandi abirinde murahumiriza mwese abitorero ntagira umuntu ugira ibindi arangariramo tugiye kumubwira tuti yari ibintu byapfuye turashaka umwami ko abivuga akabizura umuntu uzamura ikiganza ubu nonaha ni umuntu wenyine ushaka gukizwa ari ubwa mbere
haini gihe waba uri umunyetorero utagigaburo ryera ari ukavuga uti uyu mwanya nanjye ndashaka kumwama mvugaho nanjye nkasaba imbabazi ijuru nkababarirwa niba hari wowe uzamura ikiganza tugusengere ushobora kuba uri umwe cyangwa muri babiri ari ukavuga uti uyu munsi nanjye ndashaka kumwama bizura ndashaka kwahera ku bugingo bwanjye zamura cyane ubundi tugusengere Imana ibahereza umugisha ndabona bahari benshi bashaka kwakira agakiza inyuma hari abandi wenda atari kuri kamera kamera yo ni yanjye mwe aba bantu bihana nimukaje muba kamera bamutabivuganye pasteur yabibafashamo noneho akaberekano baza ni hehe baze tubasengere kuko nubundi kamera nta iba ifite umurimo wahe batambuke dusenge kwa imana mashi ni na kuba n'uyu mugabo yemeye kuza kwihana duha imana mashi menshi mana ibakorera igitangaza muri mugoroba kugira ngo abazakireba nabo bazagire bate n'imishinga yabo yapfuye ijuru rizure nonaha reka umushumba abasengere nyuma ya nanjye ndaza gusengera iteraniro ryose fukamye mana data wa twese uri mu ijuru uyu mugoroba twumvishe imvugo yawe twumvise uri hano uganiriye n'imitima yacu kandi turakumva muri iteraniro turakumva muri iteraniro uremye ibyari bipfuye ubyabizuye utanze itegeko ngo nibibeho bibayeho ubushima n'icyo jambo watura kandi iyo bibayeho ntibyongera gupfa iyo byakorerwa inama birarindwa turagushimiye irembo ryera TV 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 Irembo ryera TV